bigira imana ariko turangize muri aperitifu kuri eto nyine ariko umukozi wayo wa mugane eto nabagenzi babafungiye Kanombe ni Kanombe byabanje kubibanga aho bafungiye ariko byaramenyekanye eto docteri na team manager aba team manager yagize ibyako nibwo yarakiva muri misiyo nabandi bagize umutima manager wari utegetse igihe gitope Jean Paul Major Jean Paul ibyago ntibigomba bahita bafunga wabukimara n'amasaha umunsi wejo rero amakuru atugeraho nuko bongeye kwitaba urukiko rwa gisirikare hanyuma ubushinjacyaha bwa gisirikare busabira eto imyaka 4 y'igifungo na bagenzi be barashinjwa iki cyo ko ari cyo mpora nkivuga mbaza nako ahubwo ikibazo eto cyagisubitswe yari ya gisoje cyangwa aracyakiriye cyo nyuma buryo yamaze gukatira eh nacyo kiyongera icyo mvuga arashinjwa iki nje nago tubiza ubushinjacyaha musabiye imyaka 4 yigifunga havugwa byinshi havugwa gushimutwa havugwa amafaranga havugwa amafaranga havuga fixing havugwa muri kirya gikombe havuga kudroga bakini ntaruzwa muri kirya gikombe cya APR kuko urumva abantu bose baba bakekeranya bavuga ngo kuri match ya Kiyovu Sport abakinnyi ba APR bari bidroze ari nayo mpamvu harimo docteur hanyuma gushimutwa avuga teze docteur yari yagiye gushimuta uyu mupfumu APR barabihakanye baravuze bati iyo byo kuvuga ngo bari bakini bari bagize dropping babihakanye baravuze bati oya nago wenda babigize mitangaza makuru nyine babihakaniye umutoza abaganga babiri batwara mu umwe undi nago yababizi kandi ari uvura bakiri eh birashoboka ko yabatabizi atabizi none se aha ngaha bagiye gutwara badutwara turi batatu nibanga rya muvara nibanga rya muvara Leone das ibyo yakora byose mba mbizi ariko yewe hari ntekereza ko impamvu batabigaragaza wenda bavuga bati hari bimwe tubivuze byagenda bikanafata n'ikipe bakoreraga yakwereka nabyo nabyo y'ikipe bakaba bayambura kirya gikombe navugaga hari giye wenda bavuga bati turamuze tubikiza hagaragara bandese bakiba igikombe none se kuki batabakibaka ishyiramo ry'umupira amaguru mu Rwanda ariko rero APR nayo cyakoze iperereza abafunga APR yaranyomoje inyomoza kwirukana inyomoza ariko APR rwose ahanga ese abandi kw'ibyaha abandi kw'ibyaha bashinjwa bivugwa izi polemike ibyaha ni gatiki oya niyo yaba ari umujenerali baravuga ngo umujenerali runaka akurikiranwe hibi abajenerali ntibaburanye imanza zitandukanye ntibagiye bavuga icyo ariko ahangaha baracecetse polemike wabisobanura gute ziravuka cyangwa se bemera ibivugwa byose yaba kudroga yaba gushimwa yaba gutangwa niba mota babona batari mu kazi ubwo afite aho bari ariko nyine bari muri gufungwa byo barafunzwe ariko se nyine bafungiwe iki icyaha nicyo ushakomeye byakagombye kumenyekana n'abantu rega banabikerensa banabitinyuka bajirajira bakavuga bati ati muramenye ibintu byarakomeye n'abantu bakabimenya usanze ari ibya face none se polisi kuyifasha ibisambo igenda ikabibwira iti nimuze mutange ubuhamya sha mutanga ubuhamya by'ibyo mwakoze abantu babone ko twabacakeye sanza ari by'uburozi wabujyana hano kuri radio abantu ari abantu batwumvise nabo uburozi nabwo bufatika babu ntabwo twavuze ko Ferwafa yatumije inteko rusange oya nibyo ku nama y'abanyamuryango naze muzi ko irushanwa rigi cyangwa se rusange muzi ko rusange ntiyabaye se ntiyarangiye ni inama nyumura nabitekerezo ariko igifatirwamo imyanzuro myinshi yo gutegura ligue kandi izo nama zirasanzwe rwose kandi mushuti wa Leonidas uyu munsi witwa Mugisha Richard arababisesengura cyane reka tujye muri muhaza ariko inama izaba 18 muri cyo icyo kintu cyo kirakwiye gusobanuka aya APR wenda ubushize chairman wayo mushya Lieutenant Colonel Richard Karasira yaravuze ati natangiye akazi ejo niyo mahirwe twa tugize yo kumubona natangiye akazi ejo yego ntibari mu kazi hari byo bakurikiranwe ariko ntabwo najya muri details kuko natangiye akazi ejo eh kwa amabanga mu gisirikare turabizi ko n'umuntu asanzwe abarimo ariko iyo byamaze kugera mu bushinjacyaha ntekereza ko biba bitakiri impamvu babitangaza rimwe na rimwe hari inkuru zitangazwa kugira ngo n'abandi bumvireho batazagwa muri ayo cyo nange mvuga niba ari ruswa muyivuge niba ari ruswa muyivuga abantu bahirahira niba barashimusa umurozi mubivuge n'abandi abantu bagira ubwoko n'abandi bajya muri vestiaire bajyanye ibintu runaka babicike nari ndi mu gusengera ikipe umuroza ariko se wamushinja uburozi wowe wajya kumushimuta kwa ni bivuga ko bagiye kubashimuta bafite ni imodoka z'akazi ariko urumva kugira ngo bigere mu bushi bigeraho bijya mu bushinjacyaha n'ibifungo bizeho nuko uko byagenda kose haba hari ibimenyetso
bishobora kuba bihari bafite aho ikibazo ni ukudapresiza ibyo byaha nibi n'ese mategeko y'urwanda yemera uburozi none se nyine byo turabizi ko ari uburozi numvise ke ikesi ikomeye twatangiye twumva ko ntigeze kumva hari radimwe yatangaje ko ari ibintu bidakomeye hari abantu bafungiwe by'agateganyo bazarekurwa cyane ko umwe aba ari umuntu ukenewe cyane mu gutsinda Rayon Sports komeye ikipe gutwara igikombe cya shampiyona aba akenewe none uke nibaza se periko leta asanzwe itwara ibikombe bya shampiyona ko naho bintu bipfira nyine mbifata gutyo ko ari ibintu bidakomeye Reza Pere itwara ibikombe kubera ko hari umuntu uyifasha cyangwa ari kubera ikomeye ngo yifasha gutwara ibikombe Pere ni urwego rukomeye anta uravuga ufite n'abakinnyi bakomeye fasha gutwara ibikombe no gutsinda Rayon Sports uwo muntu se ko ari cyo cyamu cyatuma arekurwa vuba abantu nibatuze ntabwo bizatinda inzego se abatekerezaga rero ko biza cyane ko nta n'uwaruzi nyine bigashoboka ko nabivugaga nta makuru afatika bari babifiteho ko umuntu wese iyo nta bisobanuro bihari umuntu wese yivugira ibye ariko ntawe atekerezaga ko bizagira igihe cyo kuburana no gukatwa niba bakatiye iminsi 20 ubwo no gutegereza 30 iminsi 30 bishobora kuba amezi bara ko numvise ari na dosiye ikomeye gacinya afunzwe bamukatiye iminsi 30 afungwa amezi 8 gacinya chance din uko mbyibuka ngo hari kuburana ubwo ntabwo yatsinzwe ngo yakatiwe yasohotse nyine yagizwe umwere kubera arukurana ari uburanza kuburana ifungwa n'ifungurwa ukaba waburana ariko ufunze cyangwa se uri hanze abenshi rero iba ari iriya minsi 30 ariko ishobora no kuba umwaka kuko nka castare n'urugero yaka tuye imyaka 2 sibyo we yari yaburanye nyuma hagwa imbabazi arafungurwa ariko gacinye ntiyakatiwe ngo yatsinzwe ariko yamaze mu mezi we yaraburanye aratsinda ariko aburana ari muri prison yatsinda nyuma afunze muri amisi 30 muri amisi 30 mu gihe utegereje uraburana nyine ari kurimo ari kuri amisi 30 ko rimwe na rimwe mu gihe bavuga ati ntabwo twizeye ko tukurekuye atatoroka gusa wenda ugashobora kuzaburana bagatsinda ni nabyo tubifuriza ntawakwifuza kubona umuntu w'umugabo afunzwe bantu tubana muri siporo reka abari amahire rwose abasportifu bagenzi bacu dukurikije amakuru tugenda tuvana ahantu hatandukanye nuko iyi kesi ishobora kuba ino ikomeye cyane ikomeye kurusha uko tubitekereza ishobora kuba ikomeye kurusha uko niyo mpamvu mvuze ngo numvaga ko ari ibintu bidakomeye cyane ibi byavuzwe sinzi iby'umuferi iki tukumva nanjye numvaga ibintu byoroheje itemera ibya feri twavuga ati iminsi 30 ejo saa tatu yarabidusobanuriye ati niyo bakatirwa 30 y'agateganyo bagomba gufungirwa mu gisirikare ngo nawe umurindi ngo nawe mupfumu ngo warogera Kiyovu Sports uzi ko APR FC antumbwire so bwa mbere bibaye ibi iyo nari bwo bwa mbere bibaye kazungu wayo kamana yavuze ati ikipe yacu kuva ati yazamo wayishe yagiye ibamo ibintu bitigeze bibaho cyokora bitigeze bibaho kuko ngo apere abakozi bayo bari mu manza hari ibintu buri bitabaho bidashoboka kuko udashobotse baragusezera icyo nibaza dokiteri yahuye nabyo gute udasho dokiteri yajyanye n'ibi bintu gute harimo n'ibindi team manager birajyana ariko byanyubiye harimo ibintu byinshi cyane yaravuga ati harimo ifeza harimo ikibazo cy'ifeza nturamenya none si umuferi ubazirifu mu giswe nabo bangu bazirifu uyu muferi wewe ni gato bifite bisembizwe no tutagira tubisobanukirwe ariko habaye ikintu abantu batategeye niwe nkuba yakubise niwe nkuba yakubise piara amugane Jean Paul Meja Meja ni umuntu ukomeye mu gisirikare muganga w'ikipe Meja yaba yaragiye kumufata yambaye teni kubivugwa nabyo ese ko havugwaga ibintu ngo bya nigeze kumva ibintu bihita bivugwa ngo ibintu ngo bya dopingi ibintu by'iki ko ndibaza doctor
Dr. Hurirahe n'ibintu bya feye Dr. Hurirahe n'ibintu by'ipesi. Yego na Jean Paul mu muganga. Na Jean Paul mu muganga. Nuko kasike rwose. Eh, je ngo yakoze mu bitaro ngo ari umuganga. Eh, mu bitaro kanombe giye kireke. None senior officer. Nyine Dr. nyine nicyo nibaza Dr. Hurirahe n'iyuko. Niyo mpamvu mita mbihuza n'iki kintu kivugwa ntabwo ari ukuri ntitubizi nibivugwa ibi bintu by'imiti bya doping ibyo kongera imiti yongera imbaraga abantu abakinnyi nabyo nabyo biravugwa yagiye bivugwa iyo ko babikoraga byagiye bivugwa rwose ni ibintu biraho so ngibyo ubwo turategereje gusaba abantu bamenye ko iminsi 30 yo niyo babaye bakatiwe bwe bindi tuzagenda tubikurikirana gatanu kuri gatanu biraba ari ibyuya kubera ko twumvise ko kesi ishobora kubikomeye twanze no kubyinjiramo ngo tujye kubidetaya kuko twaje kumenya ko hari aho Dr. Hurira nabyo twaje kumenya ko hari aho team manager Hurira nabyo birumvikana ko itoni uyoboye iryo kundi bitari nabyo nibyo kuvuga ngo uruhare rutaziguye n'uruhare none ahubwo ruziguye ruziguye birabe biraba bitari byo ariko nibiramuka bibaye kesi ishobora kuremera cyane kuko n'impamvu ni kesi nabonye ko ishobora kubiremereye aba bantu bamaze igihe kingana gutya bari ku murindi nta muntu umenye ibyabo kuko abantu baravuga ngo nyuma ya matche ngo ya finali ngo buzacya ngo bavuyemo bwacya ngo icyumweru ngo gitabwa cyangwa ngo ibyumweru bingana reba ikintu bafashe bakigira ibanga kiratuza n'abantu baratuza tubaburira donc umuntu abura information nimushaka kugira icyo wamenya kuri bo ibivuzwa aha ntaba ari byo bivugwa aha ibi bikavugwa ariko akabura umuntu n'umushaka kuduha dete ngo tubwire nyirizina n'iki kijyamere ku buryo nanamenye ko n'urubanza rwabo ejo bajya gusomerwa ntabwo ari bya bintu byo muri sare kuvuga ngo murahurira ngo muri sare ngo abantu baze kumva byawe ndi abanyamakuru babahare oya birashoboka ko basirikare ibintu bya gisirikare hari uburyo bishyirwa mu ibanga n'ubundi ari gihe birashoboka ko ari gihe abahamagara itangazamakuru cyangwa barihamagara cyangwa ari iza byo sinzi uburyo itangazamakuru ubundi ari gihe baburana abanyamakuru itangazamakuru ubundi ririzana ririzana ahubwo uvuga ngo hano nk'ubu se ugira ngo usibye kuba twacukumbura tukanyura mu bavandimwe mu nshuti zacu bakaduha amakuru hari undi wapfa kubimenya biragoye biragoye ku rwego rwa rundi rurenze gusa kuba bahari ariko bagikeramo gukurikiranwa n'idosiye iremereye ni ukuvuga ngo ushinzwe kugura abakinnyi ajye mu rukiko inshuro ebyiri ni inshuro ebyiri hari urwabanje rw'aya modoka ngo yatumwe nyirayo ntayibone yego aho twabiboneye amashusho ariko ni uko nyine abasirikare bafite n'impano yo guceceka no kwihangana ariko bahuye n'ibintu bitangaje bitigeze biba muri APR none se mwibuka amagambo adiri yavugaga gero yataka n'itangazamakuru ibi ntabwo biba mu gisirikare ntibishoboka byose baraceceka baravuga ati reka tubyihanganire kubw'amahirwe nyine baranakiranuka aragenda hari uriya w'ejo bundi wakubise ikote hasi nuhongo muri iyi myaka ine kuva 2019 ntabwo ari byo APR yateganyaga rwose n'ibyo twateguraga na perezida w'icyubahiro haje bitandukanye ariko njye nkimubona namwirinze hakiri kare inde adiri uwo dirije namwita nka dirije ariko ntabwo yawe uri kundi birimo senior officer none se senior officer azi wiyoboye buri muntu afite iby'abaferi byaravuzwe rega senior officer uri he nabyo niba atariye tuwaroboye we badatuma tubigenzeramo senior officer niba donc uwo doctor nawe niba n'umuyobozi ukomeye undi mafando ukomeye nyine abijyamo gute atariye tuzi ubimujyanye mu isi urumva bishoboka ariko hari anigeze kumva atanga interview kazungu nawe amushyiramo ngo kazungu ngo yaratamiraga ku bakinnyi ngo yaratamiraga niyo mpamvu ngo yarakaye hari indi uvuga uwo nyine yavugaga dirije umuvuge mu mazina ko mutinya kuvuga yeto simupenza kuvuga nacecetse Imana atinya kuvuga iryo zina sigaye mvuga nashiduka navuze cyane ubu nacecetse kazungu se wari bwumva rivuga indi kazungu ajya rivuga barakoranye ariko mwarakoranye mu bintu nirinze ni ukuvuga kuri dirija rwose n'abayobozi nkabi barabwira naravuze nti rwose dirija ntabwo kuri ibyo mfite akazi kanjye k'ubuvugizi ibyo ntibindebe
inshingano zayo ntago zari zihuye mu kipe azine zari zihuye byaramfashije ko yanguda ntacyo takoze yaragerageje rwose ku ngo warakajwe nuko bagufungiye amahira ngo yaje rwose akora inzira yawe yo kwishyira ntayo numvise Ayeye yari demere. Kuri YouTube channel ya Nabiganira umuriro wari. Ya Lucky. Ya nari ntarazaza. Yari ngiye twarakuranye. Ngiye n'umuntu twakuranye. Kabusunzu. Ngiye twarakuranye. Twarabanye. Yitwa Gafisi. Harya Fisi naryo bajyari mwitaho cyane mujya muri vuga. Nago turiza ahubwo. Abamuzi ngo kumunzana wa Rayon Sport cyane ubundi.